Uburwayi bw'ibyishimo bidasendereye, ngo kandi yizera ko ari umusaza, ngo aho aza kumukora yamubwiye aho ababara, bamukubita umwotso, ubundi rero ngaha burya bava aha ngaha yahakenyemuye. Nimwongere mumushimire. Ubwo bakubwiye akanya umurore ngo ryabanga ribwirwa umwanya wakururiye banyibarutse. Ngaho rero dore aho wagendeye, dore aho warebeye, va ku giti, dore umuntu, komeza utambuke neza yanjye, nongere uzamure. Bavandimwe dusanga isaso n'isano mu rwa Gasabo rusabye amahoro meza masa. Nk'uko bisanzwe ni MC De Kisi, umusangiza w'ijambo. Amagambo yo agira injajwa mu muco utaraciye injishi wo gushima bizira gushiha. Mu nkundire nongere mbashimire ubwuzu, mbashimire urugwiro, mbashimire urugunga, mbashimire urugando, mbashimire ineza iganje mu mitima yanyu mudahwema kungaragariza. Ibikorwa dukora ni ibikorwa bisaba kwitanga, akenshi na kenshi bigasaba n'ingendo zitari ngufiya, kubera ko dukorera mu gihugu hose, kubera ko umuco wacu tuwusangiye kandi umuco wacu tutifuza ko wazigera uca injishi. Mu nkundire mbamare impungenge ndundu, ariko kandi mbakumbuze bya nyabyo kuzataramana nanjye, dore ko navuye mu bintu ndi mu bantu, tugatarama agati kagaturika kandi kakamera, dutarame bizira gutongana, ahubwo koko bya bitaramo bizira amajorwa, ariko kandi kwa gusangira kuzira gusandaguza ibyo dusanze mu bo dusanga, haba mu Bunyabungo, haba mu Buganza, haba mu Bwanacyambwe, ndetse n'izindi mpugu zose zigize igihugu cy'u Rwanda. Nizera ko gutarama ari umuco ntajorwa, byaba ibitaramo nsingizangoma, kwaba kwizihiza umuhondo w'isuka, ariko kandi naho abato bamenyera iremero ry'umuco, aho umuco uremerwa, aho ushimangirirwa, ndetse n'aho unagurirwa. Urugendo rwabaye ruhire kuva iburasirazuba nerekeza i Musanze mu bukwe bwa Reveriye. Abashaka fanta barebe neza, abashaka amazi bakurikizeho amazima, ariko n'abakunda agasembuye rwose nizera ko ntacyo biza gutwara, kubera yuko twebwe turabyemerewe. Kugira ngo mbasabe rero museruke neza mwamfura mwe, kugira ngo abari aha ngaha bose baze kwisanga mu gitaramo, kandi kuko baze kumva ko gusangira umuco wacu ko utaciye injishi. Nsaba abuzukuru b'uzungu ashaka injyana nziza inyura amatwi mu kanya gato, mugenzi we akorwa aze gukomeza bigenze uko bikwiye. Kumbura ko ubitukumbuza iyo mubiganira binyura imitima, bikongera kuturyohera kurushaho. Nimukomeze mutarame bya nyabyo rero. Abana bose bafite ubwuzu kandi barishimye, babukereye, amatwi asohotse kumva amagambo meza n'impanuro bikomeza kuva kanwa kanyu. Muri abasaza beza. Burya umunyarwanda agira ati: "Agasore katagira mukuru ishyano rikaharara." Twebwe rero tubafite nk'abasaza kandi n'impanga zizihiye amasunzu, ariko kandi byisumbwe impanuro ziganje kandi zikomeza gusakara mwibarutse aho mwibonye ifoto, ariko tukagira umuco ntuzacicishe. Ariko kandi ndaza kwibaza niba umukobwa wacu kugira koperative, ariko ntacyo byaba bitwaye. Nabonye abasore beza, nta yo niyo, ariko kandi ntabwo naba nahawe nanjye icyizere cyo kugira ngo mbone umutekano wa gutoranya abo mu biribwa. Mutambuke ushinge ubutabo bwawe, ubundi turebe ko ukwiye kuba ngenzi akaba ngenzi, turebe ko ukwiye kuba nyir'umuringa. Aha abasore beza cyane, nibashimire. Ariko kandi biragaragara ko harimo abasaba bakisanga, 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 bakisekera. Uburwayi afite ni uburwayi bw'ibyishimo bidasendereye, ngo kandi yizera ko ari umusaza, ngo aho aza kumukora yamubwiye aho ababara, bamukubita umwotso, ubundi rero ngaha burya bava aha ngaha yahakenyemuye. Nimwongere mumushimire. Nyakubahwa musangiza w'amagambo, ndebera uwo mvugiraho nubwo ari rwakane, ndebera uwo vuba vuba. Aha kandi Reveriye agishinze uruti. Hanyuma murebe abasore bose, ndebe mukwiye kuba umujyanama mwiza, ndebe ukurikiye ufite ururabo rutatse mu ruhu rw'urukundo, maze arutambukane yigira imbere, nawe ateye intambwe ebyiri kugira ngo aringane na Reveriye. Abandi rero bo nabonye bafite n'isoni. Nabonye rwose guhagarara hariya byabatonze, ariko kandi muracyahagaze da, ntabwo ndi byaza kugenda. Igira imbere bamfura we, igira imbere, bakomeze barebe neza, babitegereze, noneho bazagira ishyaka bakazadusaba mu gitaramo gisa nk'iki ngiki. Nagira ngo nsabe mushiki wanjye ya sibo nziza ishinzwe kumurimbisha ikubitire amatondo kugira ngo aze kuza muri iki gitaramo, kandi aze kuza yumva yishimye kandi yisiwe. Ariko muraza kwihangana, kandi mushiki wanjye ntabwo ari amabuye asarwa asembura n'umuyaga, ahubwo agira uburyo agenda, agendaga amatereka mfizi, akareba uko mbyeyi. Ubwo rero nimuza kubona haciyemo akanya, nimuze kugira ngo ni ikindi, cyangwa muze kugira ngo aje biguru ntege, nimuze kugira ngo araza nk'ubikora nk'amariza kwenda, ahubwo niko bigenda mu muryango, cyane cyane iyo ashimira ababyeyi beza nk'amwe, agomba kugenda afite uburyo atambuka kandi akaba afite n'uburyo yateguye. Reveriye rero, Reveriye uko mubona, ndaje mbe muvuga ibigwi. Reveriye, zamura ikiganza mubwire. Hari abakobwa bari aha ngaha bari bazi yuko uwikiniraga ngo wasohoye save the date, ngo wagira ngo urakina. Zamura ikiganza wasezera, ubwira uti: "Ntabwo nakinaga." Ngo nyuma gatoya ngo ntiwatinze, ngo wasohoye ubutumire, nabwo bagira ngo ni rwa rwenya rwawe. Wagira uzamure ikiganza, wongere wabwire uti: "Byari ukuri, murabeho." Nubwo muri rugiye, ariko twebwe na mbere twaravugaga, twakuwe ivata mu kanwa. Revereye uko mumubona ni umusore ukwiye koko. Muramubona ibigango, ukamubona igihagararo, urabona yuko uretse kuba wenda yajya mu mahugurwa y'akazi, ibigango n'igihagararo, urabona ko ari umusore w'amata meza cyane, aringaniye, ntabwo yahombanye nk'abanyabetesi cyangwa abandi basuye mu bikatsi. Mumushimire nanone. Mushiki wanjye rero, mwana twarerawe, uyu munsi twagize igitaramo cyawe cyiza cyane, ndetse turatarama koko karahava. Ariko kandi twagize abashyitsi, abashyitsi baje neza, baradutura, baje bikoreye, baradutura, turanezerwa. Haza kugera igihe bavuga ko bashaka umugeni. Umugeni tuje gusuzuma, banatubwira amazina, dusanga niwe bigombye. Ngo bitegereza imbuga yacu, ngo basanga ngo mwari uyimenyera isuku ari umwari umwaje umwanda. Ngo kandi iyo batugendereye amata turazimanira, ngo uyamenyera umutozo umwari watojwe. Data yabasabye gutura inzoga, arikorera mu mapfuka, tubona koko baje babyiteguye. Ariko kandi haza Ku rundi ruhande bimeze bite? Reba no ku rundi ruhande utegereje. Wayo baza gusaba yuko batagutanga nk'utanga inka z'i Kigali cyangwa umusore warase, basaba kugira ngo bagukoshe. Impano zatanzwe kandi bazishimye, ariko bongeye baravuga ngo barakwizeye, aho ugiye kuzabahagarara ntabwo bazabona. Ubwo bakubwiye akanya urore ngo ryabanga ribwirwa umwari wakundiye bamwibarutse. Ngaho rero dore aho wagendeye, dore aho warebeye, va ku giti, dore umuntu, komeza utambuke neza. Iriya njyana ujye uzamura, ujye uzamura injyana nziza cyane. Aha wabibonye, niwashimye. Aha, yego, aha. Murabyiboneye, mubonye ko Reveriyani koko ari umusore uzi ubwenge. Abaramukije mushiki wanjye bose ahangaha bamuramutsaga bamwitaza, ariko Reveriyani mubonye ko amuramukije bagafungana bukwasi, bakirinda amazamu hagati yabo, kandi mubonye yuko akoze iyo ashaka. Burya ngo uwakoye ntaho ahezwa, akora iyo ashaka. Reveriyani rero uyu munsi wahinduye icyiciro kandi wahinduriwe n'icyicaro, niyo mpamvu uyu munsi ntabwo uza kwicara mu ntebe y'agasongabugari cyangwa se ngo wicazwe mu ntebe ya mukudakoye, ngo turi kwicara abami nk'utwa Nyaruteja n'abandi bami bose bagiye bayobora u Rwanda. Ngaho hari aho ugiye guteka. Ngaho rero ibyegera birinda inkiko zombi bya nyabyo. N'abazabona kuri Facebook, bazabona kuri WhatsApp no kuri YouTube. Undi uti dore nguyu arashinganye. Zamura ikiganza rwose. Aha, ati mwamubonye, nguyu uruhanga rw'uruhebuza, nguyu bavuze imbandagihumbi, nguyu uwo nkwiye koko kwita uwanjye iteka ryose, nguyu tuzabana mpaka, nguyu uwo nzakunda mpaka, nguyu uwo nzitaho mpaka, nguyu uzandaza mpaka akaregurira mpaka bikarenga imipaka. Nimubashimire, nimubashimire. Aha umukobwa yari amaze gushima, ati umugabo mwiza, ariko akongera akagira ati uvutuza byiza bisusumba aturaza kujya mu Rwanda ko yemeye ndabisasi bagiye kwiyongera ariko yongera umuhobere wiyongera n'ibindi bituza byiza cyane. Ati wakumvise neza, ibituza byiza. Ati aho yego, mubashimire. Nguru rero ururabo rwiza rutatse mu rugo rw'urukundo, maze remeye umuhereze, ariko intwari nayo n'amaboko y'umuntu ye. Ati akira kandi wakire na yombi, maze no mushiki wanjye wihumurize, wumve ukuntu urukundo ruhumura. Ah, cyane. Ati umwanzi aragafata wowe, kandi koko nibyo, umwanzi aragafata muri gaze sha. Kera umubaba ku mashyiga, ariko ubu ngubu iterambere abantu basigaye baba muri gaze. Aho rero maze igihe umufashe, noneho usabe mushiki wanjye kugira ngo abaye nta zindi mbogamizi, abakubwira bisubire mu ngingo, bakomeze kuryoherwa iki gitaramo. Aha, ariko kandi mu gihe ababyeyi bari kuza batari bahagera, anyemerera atangoye, ati niba nanjye ntazamugora ngo umugore wese wigeze ikijumba, nzamwitaho, nzamukunda, nzamukurwakaza. Ati niyizire arebe itandukaniro ry'umukobwa n'umugore. Ati niyizire nzakwereka uburyo umugabo aryoha. Bagiye kumubwira akaramwenyura, ariko remeye umwongere rwose. Aha noneho rero mukomeze musangire, mukomeze musangire. Reveriye yararakaye, ati ntabwo nakwishima, ati koko njyewe mufate neza, njyewe ntambere icyoroshye, nawe nagushimira ko wamuhaye. Aha, ati nuko bigenda. Reveriye akazi kwirwandika rero, ibiro byabaye 200 rwose, ntashaka no kugusha. Reveriye ati niko bigenda nyine, ati genza uko ugenza, mwegere, mwegere. Ati impamvu nirwanditse, ati urabizi uyu munsi ni uwanjye, ati uwagira ishyari nawe azagira asamadiye, ati ariko uyu munsi unyemerere nisanzure, kuko uyu munsi ni umunsi wo kwishima no gushimira n'abavandimwe badufasha kugira ngo umunsi ugende neza. Noneho rero muce akagogi, mukomeze gusangira, ariko kandi mwibuka yuko hari ibindi birori biri imbere kandi bitegereje, mucunguze uburyo umwete. Sabe rero wa muzukuru w'umuzungu.